ndagusuje kandi ngo ikaze nizere kukomeje kumenya neza cyane kandi nizere yukura amahoro mu cyo tutandukanye byisi uhereremo ukurikije Baryinyonza Talk Sports nibyo gacuga gakomeye cyane kugufasha umwanya ukufunguye n'iki kiganiro ndagushimiye cyane hanyuma nizere ko subscribe batari kwanda kutse kuyikora kugira ngo cyo dukomeze kubana no muzindi gahunda zitandukanye za buri munsi nkuko nabibabwiye mu kiganiro cyatambutse banumva nyine hari personal life yanjye like nta bahereza yose kwa ko mfite uko mbayeho na buri wese akagira uko abayeho ariko tukajya ibyo duhuriza abana none ko nduruhande twaganira mukajya ibyo mumenye kuko bamushaka kubimenya gusa hari impamvu yatumye mu minsi mike yitambutse ntagira ntaboneka mu buryo buhagije notama leka ene mbacire kuma yanjye kugira ngo mutazabifata mukajya mukagaragaza cyase mukajya no bunibwe nagize mu kazi cyangwa se mukohereza amakuru ahubwo hari courses ndi gufata hari amasomo ndi gufata muri iminsi ariweze kuza kurangirana n'ukwezi kwa kane kwa gatanu gutyo kwa yes kwa April ya muri April ndi kubizarangira so ayo masomo rero cyase izo courses ndi gufata zikumfata umwanya niyo mpamvu uri gukora kubone kubiri ku select ntago bi bimeze nk'ibisanzwe I think nimara ku ndi kujya mbishya ku murongo kugira ngo mbihuze byose ku buryo ntazajya mbura hari impamvu nabemereye ko libura ibiganiro bitatu ku munsi nzajya mbibahereza tuganire ku bicyo kandi nzajya ngeze ku kavaringa ibintu byinshi cyane kugira ngo nibura nubwo ntabaretse cyane ariko igihe cyose murekeye dushyibire ku murongo so ndeka tuganiye ku mutransfer kandi kanyari inkuru nshako tuganiye gatoya ziri kuvugwa cyase tuzisobanuye muri bwo buryo bwacu ndashako tuganiye gato kuri Simba Dembele make PFC basona ko ari kuvuga kongera amasezerano muri kuri kwabyo nokuhe ukuri kumaririza close bivugwa ko afite nokuhe tuzi kuza kureba kandi ku musozi twa Mazembe Mount no musozi wa Chelsea nanone hari ukundi kuri kugusa no kwagira gaga cyase hari approach imeze nk'iyabayo hari new informations kuri izi gahunda ndeka ntangirire kuri Osman Dembele ndetse na FC Barcelona yiwe ni umusore ukunzwe muri ekipe yaba ekipe muri rusange yaba umutoza Xavi nubwo akunda Osman Dembele cyane arifuza ko n'umusore akomeze kuguma muri ekipe bijyanye n'akazi akomeje kuyikora bwo kujya kano kanya nko mu gihe kimwe akomeje gusa amaze yongera amasezerano ko muri ziko muri sama itambutse ya 2022 Osman Dembele ari free agent ari muri yari umukinnyi wari amaze gusoza amasezerano na FC Barcelona ariko ari free agent ariko baza kuza kuganira bafite umwanzuro kumwongera amasezerano no muri FC Barcelona n'amazi ko musoya yendaga gusoka ngo agende even ndetse n'ejo bundi mu kwezi kwa mbere nibwo bitsa nabyahindi imirishyo byose no 100% bishingiye ku byahindi imirishyo bishingiye ku myumvira Dembele ku kaza komeje gukora equipe FC Barcelona no byumva bashaka gukora ibintu byabo so haba imirishyo kimeze nka mix y'imyumvira Dembele ndetse n'uburyo Barcelona ikumufata kugira kano kanya bango umubano wabo gusa no wahindutse no hindutse hindukana n'ibintu byiza cyane vrema so ubure kiri kujya mbere kujya kano kanya marumizi ko yashyize umukono ku masezerano agomba kurangira muri 2024 so ni situation yo gukomeza gukurikirana cyane cyane muri amezi agiye gutambuka kuko imyaka ibiri yasinye kongera amasezerano n'uko Osman Dembele marumizi ko Barcelona yashyizemo release clause ya 50 million bamugibuka neza yashyizemo release clause ya 50 million ariko apati gushya muri 50 million nkuko ari nkungiye ko mu kwezi kwa mbere gusa cyo cyase attitude yagihinduka nibwo bezo nabonye ko ikwiye kongera amasezerano Osman Dembele so ibiganiro rero bikaba bigiye gutangira hagati ya FC Barcelona ndetse n'abahagarariye Osman Dembele kugira ngo baganire ku masezerano mashya ariko ukuri guhari nuko hari hasanzwe harimo release clause ebyiri mu masezerano ya Osman Dembele kujya mu byume neza harimo release clause ebyiri kuko nakakubwiye bagashyizemo guhashyira ku mukoro ku masezerano ejo bundi ariko still nti izo release clause ziriho ntizikora kuko harimo gahunda yo gushaka uburyo Osman Dembele aza kuza kongera amasezerano so izo release clause rero ni iya mbere ni yuko mu hariyo agomba kubonekaho mu gihe cy'umwaka umwe amaze yongera amasezerano muri FC Barcelona bivuze ngo ukwezi kwa gatandatu kwa gatanu n'uko kwa kane aramutse ari umusore wo gusohoka muri equipe FC Barcelona ejo muri ibintu by'ikono kwezi kugiye kuza Barcelona yahabwa 100,000,000 z'amayero iyo niyo release clause ya mbere ya kabiri ni isa naho iri valid kuko aramutse agiye mu kwezi kwa karindwi cyangwa kwa munani bivuze ko kunyuma neza ngo yashyize umukono ku masezerano y'imyaka ibiri ngo iyo myaka ibiri nirizi kuroze ya mbere ivuga ko aramutse ari umuntu ugenda kuva ku kwezi kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu Barcelona yahabwa 100,000,000 ariko bibaye ngombwa yuko noneho agenda mu kwezi kwa karindwi cyangwa se mu kwezi kwa munani
Barcelona yahabwa miliyoni 50 z'amayero. Izo ni izi clause ebyiri ziri mu masezerano ya Ousmane Dembele yashyize yasinye ejo no gongera amasezerano y'ikipe ya FC Barcelona. So byagendana n'ugisoko rihagaze ndetse n'uburyo bigaragara ko opportunity yaba nziza cyane mu byukuri n'umwe mu bakinnyi beza cyane bahari bawuyinga ari gukina ku mugende bari kujya kano kanya. So izikoroze rero ko ari byumva gacaka kuzasobanura kujya muzume neza kuko abantu bazaga bese ngo umusore ufite amasezerano y'imyaka 2 akabasigaje umwaka 10 ni gute afite izikoroze byiri amasezerano izimeze gute bivuga ngo aramutse agiye mbere kwa gatandatu yatangwaho miliyoni 100 ariko aramutse agiye nyuma kwa gatandatu kwa kabiri kwa 8 yatangwa miliyoni 50 z'amayero gusa ikindi kintu nanone numva gacaka kujya nko nkiye ngo gato ni ko mission ya FC Barcelona ni ukongera amasezerano Ousmane Dembele ubu tuvugana barashaka mu mezi make cyane ari imbere bari buze kuza kujya mu biganiro byimbitse kubera ko iyo gahundira hari ariko nanone iziririzi koze zirimo nikindi kintu Barcelona iri kureba kuko kugira ko Barcelona yamutsubonye umuntu waza irashaka amafaranga vraiment iramutsubonye umuntu waza kabeza miliyoni 100 mbere ko twa gatandatu Ousmane Dembele cyangwa Kumutanga ariko gatangaho gahunda yo kumwongera amasezerano yo irahari ndetse bakugwa ko minsi mike iri imbere barashaka kuyihutisha ikava mu nzira kirekare cyane kuko nibifuza ko n'umusore yabacika just like that kuko bamunara umukenyi ubafitiye akamaro kuri batifuza ko byajya mu kwezi kwa karindwi atangiye amaze kuko amaze ageze mu kwa karindwi atangiye amasezerano agace ke kakamaro kakajya kuri miliyoni 50 byatuma ikipe azari menshi akaza kugura uyu muvandimwe so gusa ibijyanye kubijyanye n'amarilize clauses na harukuntu bisa naho bitanga izindi facts zitandukanye cyane kuko nigeze kubabwira I think niba nayo babwiye si mbyibuka neza ariko nka hari abakinnyi usanga muri izi clause yabo agira ukuntu aba yoroshye cyane ba Dybala buriya niko bihagaze mu equipe ya Roma bafite afite izi clause irasi cyane mu byukuri ku buryo ubona ko birashoboka cyane ko aramutse mu equipe ya Soka akagenda niko kazi Aurelio De Laurentiis muri equipe ya Napoli ku rwanda ko kugira ngo yongere amasezerano ki Min Jae wa munyakoreya y'epfo afite miliyoni 50 zanyuye mu masezerano yo kuryo urwego akina no kujya kano kanya urwego rw'imikinire ubwarwo rurenzo izi clause so akenshi rero usanga amarilize clause kuyagena ntago biva mu bushake bw'amakipe gusa ahubwo habaho n'ubwumvikane ku mukinnyi ni ku mukinnyi mukumvikana dushyimo inka n'iki kubera impamvu zinizi mukayishyiramo mu by'ukuri so ubwo rero abakinnyi nabo bajya babigira muri ayo kumenya ngo tubashaka gukora iki hanyuma ikindi rero na nubaga nshaka kumenya ndiga gato cyane kuri kuri Ousmane Dembele kujya kano kanya ni ibyo mbishyize ku ruhande ahubwo ikamfata undi musoro kimutoya cyane ukinira ikipe ya Manchester United nawe turashaka kumenya ibyo uko bihagaze n'iki kujya mbere gusa twa Facundo Pellistri Pellistri mama Ramp ati kimutoya cyane w'umuhanga vraiment w'umuhinga nawe n'umuntu uri kugira uruhare cyane cyane muri equipe ya Manchester mu buryo bwo gukina kujya kano kanya kuko imboneza abantu ni Manchester zi gutuma nibura na Facundo Pellistri abona umwanya wo gukina yaratijwe mu nyuma za kongera kugaruka muri equipe ya Manchester United bashaka ko inkuru zavuga ko bashaka kongera kumutiza ariko nanone ntibyakunze mutoza Tenyaga yifuje yagaragaje ko aramwifuza ntagashaka yuko amutanga ngo asoke mu kwezi kwa mbere kwatambutse ko rw'amakipe yamushakaga cyane hanyuma niki kiri kujya mbere kuri Facundo Pellistri none mpete equipe ya Manchester United mu gikuri niki kiri kujya mbere kujya kano kanya umukinnyi ku giti cye bakubwira ko byari gushoboka cyane ko ari kuko yatizwa akagenda muri mu kwezi kwa mbere gutambutse ariko mu by'ukuri no kugira kano kanya mu kwezi kwa gatatu ko ikitekeye 14 ntago step igomba kuza gukurikira nyuma y'uko n'umusore adatijwe mu kwezi kwa mbere irajya agaragara cyane kubera ko sezo ya Manchester United bakubwira ko mu byumweru bicya cyane biri imbere nibwo bazamenya ngo izagenda ite izabe sezo ihagaze gute hanyuma kandi Manchester nafata icyemezo ku masezerano ye amako atubwira ko hari uburyo bushoboka cyangwa hari possibility ishoboka cyane ko bashobora kuba bahereza Facundo Pellistri amasezerano mashya mbere yuko bamwiza mu ntizanye kuko bakubwira ko bigeze muri summer Manchester ikaba yakemeza yajya ku isoko gushaka abandi bakinnyi Facundo Pellistri ashaka guhita asubira mu ntizanye so Manchester igatekereza ko kugira ngo musubize mu ntizanye irabanza imwongere amasezerano nimwe nimara kumwongera amasezerano igiye yamutanga muri summer igiye kuza so iki ni ikintu rero kiri kuganirwaho kano kanya muri equipe ndani ya Manchester United kugira ngo ariko bakongere amasezerano Facundo Pellistri and then bategeze mise amore ko yazasohoka akagenda barabizi ko ari umukinnyi mwiza ariko barabizi ko ari umukinnyi mutoya kubona umwanya wo gukina muri Manchester byagwana cyane kandi bazi neza ko ni umukinnyi ufite impano ku rwego rw'ejo cyane mu by'ukuri so bari kubiganaho cyane rero indani muri Manchester ndetse ni ibiganiro bikomeje biri gukomeza biri ongoing kugira ngo bafate icyemezo cyanyacyo kuri uyu muvandimwe so Manchester yishimiye cyane umugabo witwa Pellistri mu by'ukuri cyase umwana witwa Pellistri byari gukorera cyase impano afite barayishimiye cyane mu by'ukuri so tuyanga amasore turebe amasezerano agomba kuza kumwongerera azabateye iki kubera ko United kujya kano kanya bakubwira ko iribuze kuza kumuheza amasezerano mashya nyine mbere yuko bamwohereza muri Ron muri Sama igiye kuza so n'umukinnyi mu by'ukuri bakunda kandi bashimye cyane mu by'ukuri hanyuma
apate yu musore mwenyemere ngane na gato wana kuri Mazan Mount musore kipe Chelsea no musore tumazi jitumu vugao kutoka mbugodu tamboka chane ngaho yanzi kwenye masezano ngaho ABCDE ngaho Chelsea shaka imi mbize diawe bjenshi mingene mwetu kwa jitwe tuna vigano chane kuri Mazan Mount situasyo ya mwri kipe Chelsea kuja kano kanya na haga situasyo yoroshi ichuche kanyitanya mwri gori yao fane kipe Chelsea mjumbe na haga situasyo yoroshi kuri Mazan Mount mujyanye no kongera amasezerano kuri we turabizeza ko ibiganiro birimo ndetse yewe bunyine ibiganiro birimo hagati ya Mazan Mount n'ikipe ya Chelsea ndetse mu minsi mike cyane byabaye nk'ibigenza biguru intege batekereza ko bazabigaruka muri samaka ariko biganiro cyane mu byukuri gusa kujya kano kanya mu kwatubwira ko ntago ari guhuza pe reka tubwizanye kuri mbabwiza kuri ko ibihari ntago Mazan Mount n'ikipe ya Chelsea ari guhuza n'umwana wa Chelsea binatanga icyizere nyine ko mangoye nango yakongera amasezerano ABCDE ariko ntago Mazan Mount hagati ye na Chelsea ntibari guhuza pe sinza banza nimo muri gufunga umutwe muri bo reka bivuge muri ubwo buryo ariko banza nimo muri gufunga umutwe muri bo ntago bari guhuza cyane kujya kano kanya mu bijyanye no kumvikana kujyanye no kongera amasezerano byo cyase negosiyo barimo kujya kano kanya ku buryo ugiye gushyira ku munzani ukabaranza amahirwe menshi nuko ibango igishoboka cyase amahirwe menshi Mazan Mount ni umukinnyi wo gusohoka muri Chelsea kurenza ukari umukinnyi uzakoza kuhagoma ukwicije bihari kujya kano kanya aho ibiganiro bihagaze kujya kano kanya ni umukinnyi uri uzakoza gusohoka muri Chelsea kurenza uko ari uze kuza kuhagoma ino season imaze kurangira gusa ntihagari ikintu kiri confirmed kiri ya 100% niba ngo umuntu ukwicije na situation nyine ndi kukubwira nk'umuntu uri gukwicije na situation uko nimeze kujya kano kanya byashoboka cyane ko byahinduka kuko mu gitondo umuntu akoze mu gitondo ngize kubabwira kuri Ngolo Kante ashaka kongera amasezerano muri Chelsea ashaka kuguma muri Chelsea ariko ari kuri liste y'abakinnyi bivuga ko bashobora gusohoka mu ikipe ya Chelsea nubwo Chelsea yamugaragaje nk'umukinnyi bifuza kongera amasezerano nawe akagaragaza nk'umuntu ufite ubushake bwo kongera amasezerano ariko yasohotse kuri liste y'abakinnyi ikipe ya Chelsea kuzatandukana nabo muri sami giye kuso we have to wait tukare ko bizagenda kuri Mazan Mount rero nawe ntabwo umuntu akemeza ijana kujana kare umukinnyi uzasohoka muri ikipe ya Chelsea ntabwo yewe anemeza ijana kujana kare umukinnyi uzaguma muri ikipe ya Chelsea ahubwo currently amahirwe ahari dukurikije uko situasiyo ihagaze ni bimeze bite dukurikije uko situasiyo ihagaze rero Mazan Mount ni umusore amahirwe menshi aramusohora muri ikipe ya Chelsea kurenza uko yahagumye bize koza gushingira kuki twagiye twisobanura tunabwirako kenshi ariko uyu musore kimwe ibintu byamuriye yariwe na Sarri yahawe umuvandimwe utwara Sterling. Raheem Sterling ahembwa inoti ya 315 y'amapawundi mu gihugu cy'Ubwongereza muri ekipe ya Chelsea. Mazan Mount ahabwa 75,000. Chelsea yashakaga kumushyira nibura kuri 150,000 akaba ariho hagarara. Noneho akifuza nibura kuba hafi y'umugabo witwa Raheem Sterling kujyanye na Sarri. Amakuru akakubwira ko Mount yumva ntibikuriye kujya hafi miliyoni 350,000 yumva yashaka guhagarara so akenshi bituma umuntu yongera agahinduka akavuga ariko ubundi umukinnyi akwiye amafaranga angana atya kuki se dukwiriye kuyamuha ikindi kintu navuga ngo cyanabaye imbarutso ubwo yajyaga kongera amasezerano Reece James yashyizwe kuri 250,000 by'amapawundi bya buri cyumweru n'undi nawe yitekerezaga muri iyo cadre akumva ko niba Reece James ari 250,000 nanjye mbe muri izo karitsiye noneho nishyize kuri Reece James yumva ari hafi ya Raheem Sterling ariko nanone bigiye kuri performance bije kuri performance za Mazan Mount iyo mbije 150 Chelsea nge like nyumva nibaza ko bakoze umubare mwiza vraiment ntago wazamura ampete ngushye ku kintu cyo cyane kandi imibare ifite ikintu ivuga Mazan Mount enda nuko bisobanuye neza cyane kugira ngo byumvikane ko n'umwanya wo gusana bintu bintu ariko imibare ya Mazan Mount ifite ikintu sana mu ekipe ya Chelsea imvune zagiye zizamo nibyo ariko nanone hari igihe kigira umukinnyi ukavuga atari ko uyu nguyu iyabuze ikipe bigenda bite iyo buze ikipe iburi icyo kintu ukumva ko ukuriye kukigeneka reka mbacire kumanya mu kwasana nakiro ino situation ya Mazan Mount ini sezo ye ya kane yego from 2019-2020 kuko sezo ya 2018-2019 yakinaga muri ekipe ya Derby County mu kicyo cya kabiri mu byibuka 2018-2019 iki gihe yakinwe cyo 38 mu kicyo cya kabiri atsinda ibitego 9 anatanga imipira 4 yavuyemo ibitego yahaje avuyemo vitesse no cyose yari yamutije muri mu Buholandi araza mu gihugu cy'Ubwongereza aza mu kicije kabiri ajya gukora na Frank Lampard James muri Derby County ariko kuva yaza mu ekipe ya Chelsea sezo ya mbere yatsinze ibitego 7 sezo ya kabiri atsinda 6
Sezo ya gatatu atsinda 11 anatanga imipira 10 yavuye mu bitego sezo ya gatangaza kuri Amazon Mount Frem. Rongo yagize uruhare mu bitego 20. Iyi sezo banza n'imvune zirimo ku buryo amaze gutsinda ibitego 3 anatanga imipira 2 yavuye mu bitego. Ariko suri inyuma uriyo statistics z'umuvandimwe. Statistics z'umuvandimwe zimwemerera guhabwa salary ingana n'ikibuno muri equipe ya Chelsea. Iki kintu ni impamvu ngari ibintu byinyo kugira ngo ngiye muri iyo mibare mbereke. Ndi kugana kwisha like ni kuri Amazon Mount Frem imibare muri champion y'Abongereza. Rongo uyu munsi ari gukina sezo ya kane umuntu wari umaze gukina full 3 seasons za muri equipe ya Chelsea noneho sezo ya mbere akaba yuzuye mu bitego 12 sezo ya kabiri akagira mu bitego 13 ubwo nibwo 12 umve ko yatsinze 7 anatanga imipira 5 sezo yakurikiyeho agira uruhare mu bitego 13 atsinze ibitego 6 anatanga imipira 5 sezo ya gatatu ariyo 2021-2022 ni itambutse Mason Mount yatsinze ibitego 11 anatanga imipira 10 bivuze ngo yagize uruhare mu bitego nibura 21 nubwa mbere yarabikoze iyi sezo ntago bihagaze bwuma kujyanye na performance ze turize tugira ku munsi hafi ya 2022 ngo championnat amaze gutsinda ibitego 3 aratanga assiste 2 harimo nibazo by'imvune ntago twabihakana nibiki ni nizo proper performance akomeje kugira so ugiye ukukije nimero nkubwiye nawe araza kuza kumbwira ibumije 50 kipe cyose y'amafaringaga ni make koko akwiye kongerwa akazamuka akageje urukushaho icyakabiri ese apart y'iyi sezo ubundi zino sezo eshatu amaze gukora mu Chelsea ni sezo zamwemerera umushahara yifuza uri hejuru ya 150 hafi ya 300 kuko iyo salaire reka mbereke kugira ngo wenda tu ntwara ibintu neza reka mbereke imibare yawe kuko Liz James apati yuko ari umuntu uzi wenda ngara defanda neza yugarira neza you know afite uko nafashe kipe mu kwataka ariko nanone nawe reka tuganire ugatse kugira ngo yenda biraza kuza kudufasha ku gusobanukirwa ibintu byinshi twemeze reka mikore bizane najye mbabwireho biraza kuza kudufasha gusobanukirwa ibintu kugira ngo tugaragaze ko biteye Liz James muri ekipe Chelsea ai mibare ntago na kuki bataye baba ehanga iyi mishampiyona yangiye kujya ni mishampiyona abongereza Liz James sezo ishize ubwo Mason Mount yagiye guhura mu bitego 21 Liz James yagize uruhare mu bitego 14 wibuke ndi kukubwira ku mukinnyi w'umudefenseri nimero 2 ni umukinnyi uri offensive midfielder playmaker imibare yabo ubyumve ko itandukanye ariko nunukira ku munzani ubwo tareka akazi kuyungu bira akazi kuyungu y'ubundi nindi ukora akazi keza kurusha undi cyangwa se nindi ukora akazi ke cyane kurusha undi Mason Liz James tumuze mu defense mwiza nimero 2 uburyo yugaye mu tarabireba ariko sezi shize ya Mason Mount yagize muri bitego rw'ibitego 21 Liz James yagize muri bitego 14 atanga imipira 9 vimo bitego akarata bitego 5 umudefenseri nimero 2 so ugiye gukira ku munzani ibi bintu iyi mwendi kukwereka ni offensive statistics ariko ugiye muri defensive statistics za Liz James na Mason Mount uri kubyumva nanone hari ukuntu byaba bitandukanye reka bivuge mu buryo hari ukuntu byaba bitandukanye kuko of course Liz James uri ko kazi ke kugarira ariko n'uburyo bikora mu bwabyo bimuzamura amanota kurenza uko Mason Mount azamurirwa amanota n'uburyo bwe bwo gusatira ahangaho tuze kuza kugendana neza bigahera kujya mu byumve neza uburyo Mason Mount akoramo akazi ke mu gusatira birushwa amanota n'ibyo Liz James akoramo akazi ke mu kugarira niba mujye kuno kubona bamutetinye kuri zino kuri bino 250 well naye ngarutse kuri Mason Mount kugira ngo tugane cyase tubisobanure neza cyane gusa igihari cyo kuri Mount ntago uri guhura cyane muri equipe ya Chelsea ibiganiro biracyarimo ariko biracyagoye cyane by'ukuri so mbere yuko sama igera nibaramaka batumvikanye mbere yuko sama igera uno musore ari buze kuza gusohoka muri equipe ya Chelsea rwango ibiganiro bigomba kukomeza nibwo bikugira bifata bigunege ariko samire ndiye kugera batumvikanye n'equipe ya Chelsea kugira ngo abiyakonye amasezerano ari buze kuza gusohoka agende so igiciro cye batubwira ko izikiza byagaze nibura miliyoni 50 tuzategereza turi kuri bizagenda ariko ni opportunity zabigiye kuboneka ku isoko hari abakipe menshi bivuga ko ari buze kuza kumushaka ariko abiri ari gusoma yandi ni ikipe Liverpool ndetse n'ikipe ya Newcastle zo mu gihugu cy'Ubwongereza gusa se mu kipe yonyine hari n'amakipe menshi akomeje kugenda kwicana situation ya Mason Mount uko yagaze muri ikipe ya Chelsea so nguko uko bite rero biragoye cyane ko ari buze kujyaho bakumvikanira wenda birashoboka cyane kuko buri kimwe cyose kiba gishoboka muri negotiation nk'izi ngizi ariko
Mazel Mount n'ikipe Chelsea ngaho aho bihagaze. So ndagushimiye cyane kugufasha umwanya ukaba wumvise n'iki kiganiro. Kanya gato turagaruka twinjye muzindi ndirizi zikomeye cyane zikuvugwa. Kuko zirahari kandi ntabwo ari ibanga, tuzaza kuza kuzinjiramo, tuzaza kuza kureba uko bimeze. Ndakwitsa gukora subscribe kuri channel yacu YouTube ya Baryinyonza Talk Sports. Ikindi amujye mureke ngazi inkuru zacu byose biraza kugira ngo biradufashe kugira ngo tudukomeza kwaguka no kuza no gutuma n'umuryango ukomeza kwiyongera. Mbifuje kugira umunsi mwiza cyane rero, Imana ibarinde.